indirimbo ujya kuturimbira ni indirimbo yitwa gute? Ni indirimbo yanjye abantu bakunze indirimbo ntuka ya iri no muza komeje kunsunika kugira ngo nkore indi ndirimbo ya gospel yitwa urabaruta bose. Urabaruta bose yitwa urabaruta bose ndakeka bashobora kuba bayiza badukurikiranye. Aha, reka turebe indirimbo urabaruta bose. Urabiruta byose ibintu byose byo kwisibaho. Yes, ndirimbo nziza cyane. Yeah. Jire Sentore rero turamushimira cyane ko yabanye natwe kuri uyu munsi. Gahunda wari gutegura mu minsi iri imbere. Gahunda ndimo gutegura mu minsi iri imbere hari concert. Reka nanayitangariza abantu hano. Yeah. Hari concert izaba 2026 ya Jazz Junction. Mm-hmm. So abantu ndabararikira kuza ni nabwo bwa mbere nzabangiye guperforminga live ino ndirimbo warakoze man. Wow. So abantu bazaze dutaramane turyoshye umuziki izaba tariki zingahe? Tariki 23 z'uku kwezi. 23 z'uku kwezi. After 2 weeks bivuga ngo iyi ndirimbo warakoze ushobora kuzayireba live muri Jazz Junctions.